twigarukiye welcome back to the show. Bimeze neza cyane. Ndibaza abantu mwateguye ibibazo by'amatsiko mufite kuri Muyango. Twa tumaze igihe tudakina game. Ubushize ku muso kwa kangahe hari Friday? Oya, hari Thursday. Ubu ngubu buryo agiye kubashuka. Na we nta ruvugiro ufite kumbaza. Ahantu naguze imyenda ngo mpite mpababwira. Ahantu naguze mpababwira mu nyibarizi. Kanirebera ibibazo hano by'abantu. Okay. Tugarutse muri game. Muya. Ikibazo Brenda size ugiye kugisubiza ntabwo nabaye miss. Okay, ntabwo nabaye miss. Urukundo rwayo rwa mbere rwarindi kimenye muya ko nuko nago tubeshye ubu nta ex ugira hari uwo ari wawe naje se akavuga ngo ni ex ubwo yarabibagiwe aho yamwizanira ibintu byo kwibagirwa ndi muzima urata. Okay. Ariko sinzize. Kibazo bose bari kugarura kino kibazo. Ngo mwiriwe nshaka kubaza Muyango ngo natubwire umuntu bakunanye bwa mbere atubwire n'impano ihenze yamuhaye atubwire iyo mpano ni iyihe. Oya, wenda si ngombwa ubwo uvuga ati kanje nje nkibaza, sibyo? Gift iri ihe waratsimbajije kenati gusubije mbariza Muyango gafite aba ex bangaye kandi ntambeshye ex si njye sibyo mazi byo tuvuyeho urumva nje nsoma nje ndi numwe Rwanda yego ntumwawe ni mundenganye urumva mwiriwe neza ni Belize Buryohe baza Muyango ngo niki kintu kibi cyamubayeho hakiri umwana na nubu atajya yibagirwa. Ikibi ngo ni ikizi. Ikintu akatufata ikibi. Ikibi. Ikintu kibi cyakora uri umubebe. Ndi umubebe. Uri umwana nyine. Ndi umubebe ntabwo mba mbyibuka. Aho maze gukura. Eh, umaze gukura muci ya kenge. Gukubitwa cyane. Eh, mama yaragukubitaga. Mama na papa sha. Bose bagukubita. Ntacyo byatumye ari kugira ubwenge nawe. Sibyo? Ndasize kinaga ngo ngajya kibagirwa yariye ibidukikije. Mhm. Hayi isibo nshaka kubaza Muyango ngo kibazo sungu uburyo ukiramo ubwenge ikice kanyihorera sinkubeshe uri inshuti yanjye iki ndakiretse sibyo sungu ibyo bintu banje kuvuga ngo ni ubu hari icyo utavuze ngo ni ibintu abajije bibi nawe yarabajije byose nawe nyine yego nka bashoferi nawe icyo kibazo cyose sibyo ubu se bibazo tutari busoma. Ati mutubarize ngo umwanya yabayeho mu ishuri wa kure ni uwe umwanya wa kure wigeze kuba 15 muya watse kubeshya ntago mbeshya none se ubu ndabeshya n'abantu bari kuri televiziyo twagaye none none nacyo kintu nkuzi ujye ubeshya oya nta ibintu mitamu cyetse ni warahindutse mbariza Muyango uti avuka he akagari umurenge intara n'akarere ese yariye neza iyo yariye neza aba yari iki tugera kuri kimwe kimwe Muyango uvuka he mu kae kagari akamaze mere ku gafirite yariye neza mbane ya gafirite sha intara akagari dore ku gari akagari ntakunda nago umurenge nta eh umurenge burase wa ngoma yego intara amajyepfo akarere kahuye akarere ka ariko hari umukobwa udakunda amafiriti nje naso hari akoga menshi bikundira ibitoki cyo gukoza Muyango hano hari ibibazo byoroshye hano hari ikintu bita ibibazo ati hayi Muyango ko wambara neza ugurira hehe or who is your stylist yego rat uwo ni ubajije neza kandi ubu bambajije ibitsubiza ntacyo nsigaje bibi nagiye kumvira aho ndumva nakimwungura cyangwa mwandukira subiza vuba subiza imbabazi cyangwa bizana muri fesi ndu ya mfite deya banza usubize n'abandi imyenda myinshi njye ngura ahantu hagiye hatandukanye ariko imyinshi wenda nk'iyi nambaye ni urugero nigura kwa Linda shop Diana arabajije ngo mbarize Muyango ni iki kintu cyamubayeho akumva arasebye agakoto nyine kakubayeho tu mva ndasebye biba bihari ariko kukibuka
Mama yigeze kumubikira ku shuri. Yo. Eh. Shabida baba. Eh. Byagenze gute warakoze? Nini baze ko mise nkibuka. Wari wakoze iki? Shaba byeba kubita abana ku shuri bagiye. Baba badushize. Badutumye ababyeyi. Nk'intebe eshatu zibanze. Hanyuma twe turi kwiga muri este niko twayitaga. Turagenda dufata igitabo niyo twaranditse niyo twaragiciye. Ba ngombwa ko bahamagaza ababyeyi bakore investigation. Rero njye nabore kubwira mama ngo sinjye. Wahita yumva ko bakuntumye ubwo bakubeshyera. Sharankubise. Anje. Mu banyeshuri nanatashye akajya ambwira ngo nutarya ndakongeza ibaze bakubise bivumbuye kubica next ndavuga ngo njya kushambwa nutajyayo ndakongeza ndakongeza sanaje bagatse mukoze hari ISIBO TV shaka kubaza mu Muyango ni iki cyamuteye kugira ishyaka ryo kujya muri Miss Rwanda ni haje kicukiro okay mwo mwiri kurangiza high school nabonaga ari byiza tu nagiye mu nini fan ngiraho ngirwa niba ari umugisha bari umugisha se ntarabaye mise so wabaye mise photogenic se okay whatever but kintu cyanesha okay nuko nabikundaga cyari byiza kabisa ikibazo ngiye gucumbikiraho kugira ngo nabyijyamo ndajyamo ariko nyine twarashwanye n'umunyamakuru akanyuma mutubarize ngo ajya mu gikoni kangahe mu cyumweru ko muramu mu gikoni ausko ausko rimwe nzifata nga sharing like ubuzima bwanjye gushya nka bwerekana nibabona kuki batajya bamaze n'intege n'ikinyi nibitenge ndabikenyeraho hari n'igihe umwana nga kuryama nka rari joro ryose muhetse yanze kuryama akaba ari umwihekera cyane nkiri hari n'igihe mangiye nko kukazi nka gutya camigera kanserana neta nkura makore hejuru nkamukubita umugongo paka sinzire abona kujya mu kazi ari umushaka kugufasha n'igihe bimuze nambaye agakanzu indezi migerize duty duty gikiza umubyeyi zitazigaragara ubwo mu gikoni njya mu keshi kuko magomba kumenya ibyo batetse niba ndi ubishobore cyangwa se na migere ubishobore na papa we ako ntabwo uteka ngo ucanganye imisosi kereka iyo ko ntabwo mudakora n'umuntu umwanya ko andi mu rugo kenshi ako hari nk'igiye baba bacu badufasha mu rugo abatati akamara nk'imisi adahari uso kumva twabwirirwa kabiro ariko urumva ko ujya mu gikona ruko adahari nacyo ubwo nacyo musubize gute so reka ibazo ni byinshi cyane nago twabivamo so menye cyane mwatwumve nkurebere cyanyuma okay ibindi byose biri ku mugabo wawe okay nacyo na ibyo umugabo nabikwepye hey muhanga wambaye neza latifu hey muhungu wambaye neza niki ukumbura ukiri umunyeshuri mbure nyine iyo ngiye nko ku ishuri like kuko aho nigaga niho umusazanye muto yiga rero nk'iyo ngiye kumusura nkumbure nyine like nko kugendera ku mategeko like evana gahunda kuri gahunda nyine ku buryo niyo ashobora no gukora ikosa nanjye nkaba namukubita barumva bitabaho Miguel ujye umukubita oya ni papa umukubita nyine nawe umukubita kubera isa umukubita gera kubagana gera kubagana ariko afite hari kura na ibyo simbyitaye kumenya ko arakubagana ati mutubarize icyazi kuri group scolaire Sembe na Dete Save ni Kevin na ngabikije icyo mazi nuko nahize imyaka ibiri hanyuma ikindi nuko ibintu byose biri ku murongo nyine mu maserani life bimeze ngo ni gutya ku murongo so ufite deya mbere yo kukudeyaringa ubyihanganire turi inshuti nta kibazo ugiye gukuramo iryo koti uri kenyere hari ukuntu abakozi b'imbaraga abantu bakora imirimo y'imbaraga baba bafunze hano ntumbwire gukora ikintu kiri bunsabe kunama gusimbuka nyine ikintu cyose kiri bunsabe guca bugufi ntukimbe okay kurama ikoti urifunge gikomando nkugiye mu ntambara ya kangaye okay kandeza uti to deya yanjye ndasaze inda yanjye oya ntago ijya hanze humura gafunge kwa kundi wafunze trick ndaje abantu murabyibuka ko muri game ikintu kitwa gufotora kiba cyemewe we agakoti kandi ifoto iremewe video iremewe ukamutaginga biremewe ukamutaginga nta kibazo biremewe ubundi hagashya funga
Butu gikomando. Chup. Dash. Kawaii. Babo. Babo. Umveko. Umveko. Shedichi. Oja. Ndari zina njiman. Bikigi. Muya kujie kure. Iki ni igikoresho utazi ikintu kigiye gukora. Gifate mu ntoki. Cyamenye uteretse abantu. Oya, gifate. Na kintu kimwe nzana utereke. Okay, so. Iyo ahita ati andi. Paka kamwe kamwe. Kamasa. Okay, kamwe kamwe kamwe. Si gitangaza. Iki gikoresho. Ni plastic. Aye, le basin. Musha kushire mwanga. Byombo ndabyoza nti ari byugiye ku. Byombo ni ikintu ndibwoze nkamenya ngo ndagikoze birakurenze wowe. Okay. Okay. Fite ibikoresho bitandukanye hano, sibyo? Nibyo nabashije kubona hafa fata. Uso mu mfuka ndawufata. Ibyo ngibi. Ugiye kubishyira mu mfuka. Uwikorera ushyire hano ku rutugu. Ubonde nkubwire ikintu giye gukora. Byikorera wenyine. Mfasha tubishyire. Okay. Tewe ndumufasha mwiza. Sawa. Zinga. Kubita ku rutugu. Kandi byo zatuma nsezera. Kubita ku rutugu. Bose urabireba. Taho. Aka gafoto ndashaka banze kare. Taho. Taho mubwire ikintu giye gukora sasa. Deya. Nako ndavuga deya. Deya nako ndayivuga. Taho kwanza. Oya, na kujya biryoshye dena go ya. Eh, taho eh. No no, fatisere kandi. Yawe. Ukona aforme, ruko ruko numeze. Eh. Dera iteye gutyo. Dera iritaraza. Shiraho. Iyi foto niyo nshaka. Hari abantu urumva bafite akazi keza. Kuduhomera amabase kuduhomera amasefuria bakora imitaka iyo product batanga yumve kuko ugiye kuyivuga dukora imitaka hano muri takeover umva message yo ndo nshamwe tbasukuzumye niki umva nyine hano muri takeover dukora imitaka ariko se waretse kwita kuri bya bintu kandi dukora imitaka dukora amabase dukora tugahoma n'amasefuria n'amabote yatobotse tukaba twabasha kuyasubiza ubuzima urabizi ikintu bagenda bavuga bashaka bakiriya sibyo iriya phrase yose ukuri bavuga ngo dukora amasefuria amabate wona bipanga neza ndashaka kumvira phrase kandi ubivuga utambuka kuntu babatambuka Na kamera yawe iragukurikira urabo uri gutambuka uradusanga twebwe turi mu gipangu iwacu turabana mu bakiri dufite amasefuria atobotse ariko so gerageza utambuke ushaka abakiriye ntabwo turi mu burare ole on y va dukora nyine shaka iriya nteruro yaba ukuntu babivuga kandi ijwi riri hejuru itangazo Okay. Mwiwe. Nako bajya basuhuza. Bo baravuga gusa. Okay. Murakoresha amajerekani amasefuriya we duzuza. Dukora amasefuriya amajerekani imitaka n'indo. Na bote zatobotse. Tambuka bavuga bagenda. Okay. Tambuka. Dukora aryano ufitemo. Wowe vuga ibyo bakora byose. Okay. Dukora amasafuriya amajerekani amadomoro we muya subira inyuma ivuge neza kuko n'ejo nazongera kudeya rimwe mana we ntabwo uzabyicuza sawa uri kuntera ubwo bukiri niba utazabyicuza kandi ukore so ijwi riba riri hejuru kugira ngo no mu gipangu cy'inyuma bumve dukora amasafuriya amasahani France urayivuga neza iyo nteruro niyo nshaka ubundi iyo nteruro niyo nshaka dukora amasafuriya amadomoro bote zatobotse muduha akazi dukora amasafuriya amabote atobotse amabase uri kwibagirwa imitaka ubwa nyuma wanimo mufatire video nshyiramo n'imitaka ewe
na bote rumba n'indobo n'amabase byose bishyiremo mu kwamamaza dukora amabase indobo imitaka amasafuriya amabase amabido na bote na bote zatote kandi bagenda bisubiramo witongera kagaruka n'umuntu I'm going to go to the next one.